mwiterambere nyaruka nk'umurabyo mu mpari rw'amihigo za Nyamagabe. Urugaga rw'abagore rushamikiye ku muryango FPR Inkotanyi bahize kubigiramo uruhare rutaziguye bafatanya n'abandi kuzamura Nyamagabe. Intego ya FPR rero nk'uko tubizi twese ni ubumwe, ni demokarasi, ni amajyambere. Ibyo ngibyo kugira ngo tubigereho ni uko ubukangurambaga mu banyamuryango ndetse n'abanyarwanda bose muri rusange buba bushikamye buteye imbere kugira ngo amahame y'umuryango yubahirizwe noneho na gahunda za leta zitabirwe. Ndatanga nk'ingero nk'ebyiri. Abagore bari mu rugaga bari kudufasha cyane. Hari gahunda yiswe 100 women, aho hari abagore batoranijwe bafite imishinga myiza hanyuma baterwa inkunga kandi noneho bashyirwaho n'ababaherekeza kugira ngo bakurikirane ko imishinga igenda neza. Ikindi ni ibijyanye n'abagiye bafashwa muri ibi ngibi twita kurwanya ibibazo bibangamiye imibereho y'abaturage. Harimo imirire mibi mu bana, harimo isuku, harimo gushishikariza abana kujya ku ishuri, harimo noneho no gufasha abadafite aho kuba kubona aho batura kandi haberanye n'igihe. Urugaga rw'abagore rero bashamikiye mu muryango FPR Inkotanyi baradufashije cyane muri izo gahunda kandi n'ubu baracyadufasha. Ndetse iyo umuntu arebye no muri ibihe by'amatora turimo, baradufashije cyane mu bukangurambaga bubashishikariza abagore bashoboye kwitabira amatora. Kandi ibyo ngibyo byose ni ibikorwa bifasha kugira ngo akarere kacu ka Nyamagabe kumye gutera imbere, by'umwihariko ideoloji y'umuryango wacu FPR Inkotanyi igumye gushimangirwa. Twagure ibitekerezo, twagure icyerekezo kugira ngo koko turusheho kugera ku iterambere n'imibereho myiza. Mu kubigeraho, ubufatanye butaziguye nibwo bwabaye ku isonga kandi uyu munsi bigeze heza mu nzego zose, haba mu bukungu, imibereho myiza ndetse n'imiyoborere myiza n'ubutabera. Ngeze heza ndashimira Kagame Paul n'urugaga rw'abagore FPR, barakabyara barakabaho, ndabemera cyane ko banyikiza heza. Sinakarabaga intoki zari zariyashije aramaga. Gahunda yahawe izina ry'iriba rya Masenge yabaye intangarugero mu gufasha abangavu kumenya byimbitse ubuzima bw'imyororokere no kurwanya abashuka bakabikira ejo hazaza habo heza. Iriba rya Masenge uyu munsi riragaragaza ubudasa nk'uko abakobwa babyivugira. Iriba rya Masenge ni ahantu duhurira tukaganirizwa uburyo bwo kwigira no kwirinda inda zitateguwe no kwirinda ihohoterwa. Mbere tugitangira twahoraga buri cyumweru rimwe cyangwa kabiri bitewe n'ikiganiro twashatse ko baduhugura. Rero inyungu byatugiriye byafashije abakobwa kwirinda gutwara inda, kumenya kwigira bakagera aho bava bakagera, bamwe bagatangira gukora, umuntu yabona igihumbi agatangira agacuruza, agatangira bakatuganiriza, n'ababyaye ngo barekeraho bisubireho, nabo bamwe barafashijwe bakajya birinda kongera gushuka n'ibibonetse byose. Abakobwa babyariye iwabo, urugaga rw'abagore rushamikiye ku muryango wa FPR Inkotanyi barabegereye babafasha mu bujyanama basubiza ibyiringiro by'ejo hazaza, ariko kandi banabafasha gusubira mu ishuri, abandi bahabwa inkunga izabafasha mu kwiteza imbere. Uyu munsi barashimira urugaga rw'abagore rushamikiye ku muryango wa FPR Inkotanyi. Nari ngeze mu wa kabiri mfite imyaka 18, ubwo noneho umunyeshuri mugenzi wanjye twiganaga arashuka biraba nyine, ariko nyine umubyeyi wanjye asigaranye yafashije kwiyakira hamwe n'abari abadamu bambwira ko bigo kinyine bishoboka nkomeza kwihangana, ubundi bwo umwana yazakura nkazasubira ku ishuri ko bazafasha. Nayifashe korona ikirangira, ndangije nyine ndabyara, maze kubyara urugaga rw'abagore bakangira inama ngo nzasubire ku ishuri mbanze ndangize. Nasubiye ku ishuri nubwo bitari byoroshye, nagiyeyo ndiga, nakoze examinationali negereje amanota. Barafashije cyane, nugira iki kibazo babashije kuza kumba hafi baranganiriza, ampa icyizere cyo kutiheba, ngomba gusubira mu ishuri ubuzima bugakomeza, bafasha kubona rino tungo, bayimpaye nta kiguzi, mu minsi iri imbere nyitezeho ko ishobora kubwagura nanjye ikabasha kuneza imbere, yabwagura nyine nkabonamo n'andi mafaranga nkagenda nongera ngira nanjye icyo ngura kineza imbere. Imbere yanjye ndateganya yuko nziga ngatsinda neza, kandi nkateganya ko ejo hanjye hazaza
hazaba heza nge n'umwana wanjye. 100 women gahunda yagaragaje ubudasa mu kubakira ubushobozi abagore batishoboye. Uyu munsi abahawe amafaranga 100,000 ikoga byabo birivugira kandi bose intero ni ugushimirwa rw'abagore bashamikiye ku muryango FPR Inkotanyi. Maze kuma 50 ndagenda nkuramo ingurube. Ingurube nyicunga neza ingurube irakura yandi ya nyuma nanone 50 ubwo no kuvuga nije nabampaye ubwo ya ni 50 ndagumya nguro dusaka ndatu twara neza njye no mugashyira hamwe ubo barampa yangube ndayigurisha nkuramo inka n'ubu nani natemye ejo nanone nzongera kimena nanone ejo bundi ntimu dusaka njye no mugashyira hamwe akashyiramwe karampa nungaho kwa yangurube nabwo yindi nanone nayo inguze yakabwana ndagurisha noneho ngura kasima ndubaka ndanayizamu twashimira umusatsa mubwire guki umubyire umusatsa uhurize ati haragacyacu rukari karigunze katagira epfo na ruguru atari ko noneho ataragushima cyane mama 100,000 100,000 ndabikoresha nyine ngora minguru inguru birabwagura maze kubwagura ndituye maze kwitura nyine izisigaye yabwagurwa kabiri aya mbere nyine narayakoresheje nakoresha nyine ngura sondori byose nyine ndakora no ku nzu nyine ndakora ndangije izindi nyine yabwaguye nzishyira mu biraro nazo ndazorora kandi ndacyakomeje kwiteza imbere nyine kandi yarabyaye ibyara ubwa kabiri ibyaye ubwa kabiri ibyara ibibwana 7 muri 7 ibibwana 2 narabigurishije kugira ngo bibashe gutunga nyina bitunge n'izindi zisigaye aribwo navanagamo iyo ngiyo nanjye ni noroje mugenzi wanjye nanjye ndabashimira cyane bitewe n'umubyeyi nyakubahwa Perezida Paul Kagame waduteye inkunga gufatanyije na bagenzi be nanjye ndamushimiye FPR ntoranyije bantoye mu mugore umwe mu murenge bamaze kuntora bampa inkunga y'100,000 nkumva ndishimye niyo mpamvu ushobora gushyiraho n'akantu nashimira FPR FPR oye Paul Kagame oye arasobanutse kandi arashoboye ntituzamutererana mu guteza u Rwanda rwacu imbere nafashe 50,000 kugura mwingurube maze kugura mwingurube hasigara andi 50 muri sako ubwo nagiye kuri turu ya kabiri nkura mwe andi 50 yarasigaye ngura ino hene nayiguze 30 iyo yabyaye tubiri ubwo nayiguze 30 ubwo 20 yarasigaye nafashe 10 ndiguramo imiti y'aya matungo nibyo kurya irindi 10 nduguramo inkoko inkoko naguze zari 5 ariko ubu ngubu hasigaye inkoko 6 kuko nafashe 2 ndazigurisha ndagenda nongeranya n'amafaranga nari nkuye mu itsinda nari maze kugabana mu itsinda ngura mwiri ya hene yindi mureba hari ahepfo ntashimira na FPR cyane yanteje imbere nkaba mpagaze aha ngaha mpagaze urugaga rw'abagore rushamikiye ku muryango FPR Inkotanyi mu karere ka Nyamagabe rwafashije by'intangarugero abataragiraga aho baba ngo batandukane burundu no gucumbika maze rwubakira batishoboye amazu meza abereye abanyarwanda abatujwe muri aya mazu meza bubakiwe barashima cyane urugaga rw'abagore rushamikiye ku muryango FPR Inkotanyi njye nyine mbere nari icumbitse ahantu umuntu aracumbikira ubwo nyine nari maze gutana n'umufasha nyine ubwo rero nza kubona umuturage aracumbikira ubwo amaze kucumbikira nyine mbona abayeho mu buzima nyine bumeze gutyo nyine umuntu ukaba bigoranye ubona ko leta reza kumbwira iti niba ufite ikibanza ati shaka ukuntu wabona ikibanza tukubakire yego rukanga mbona ndarubonye ubwo rero maze kurubona rero baragomeza bama imiganda yo kurobeka niyo gusubiriza yego ndangije bamaze kusubiriza nibwo rero bashyiriragaho n'igishahuro baragitera igishahuro kivuga ndavuga ni nanjye nabona haguma hameze gutya ubwo nanjye muyo nakoreraga nyakabyizi ngenda bama 700 nkoraho 200 nyarya 500 nkoraho nyatera nkayahemba umufundi ubwo nibwo natwazaga aka gacanga nyine ubona membo mufunda kanereraho ngo amaze gukanira mu nyine nuko ubu niko kuhabona hasa gutya
baraje bakaza bafasha tugafatanya tukayitekera turanayisubiriza ubuze imbere mbere none se mbere ko natagiraga aho mbubu zigahengya gucishura nkabona aho giteka perezida ndamushima cyane n'ubumubonye namuhobera nuko batageze hano iyi niwe watumye mbona hano inshingano z'inyabutatu zifasha umuryango kubana neza biganisha ku iterambere rusange ry'umuryango abagore bibumbiye mu rugaga rw'abagore rushamikiye ku muryango FPR Inkotanyi bazihaye agaciro maze bafasha mu kurandura amakimbirane mu miryango ababanaga nabi uyu munsi barashima uko babanye neza ibafashije kwiteza imbere twari tubayeho mu bihe twabaga mu bintu by'amakimbirane ayo makimbirane rero ntabwo nta kintu yatugezagaho uretse guhora turwana gusa tugira gute ku byerekeranye n'umutungo w'urugo urebye narawihariraga akenshi ugasanga wibere ku rubanjyana mu kabari kwinywera amayuga ubundi amakimbirane muri makeya yaterwaga hari no kumva ko ari ugomba kujera imitungo yose akaba ari ugomba no kuyiharira muri make yumvaga nta kintu tugomba gufatanyamo na kimwe cyangwa ngo tube twajya inama uyu munsi ndishimye kubera ko icyo gihe sinashoboraga no kujya mu matsinda kubera n'igitsure ariko kugeza iki gihe nanjye njya mu itsinda nk'abandi badamu nkabasha nko kuguza nkagura icyo nkeneye kugeza ubu ngubu nanjye nshobora kujya kwihahira umunyu nkigurira isabune nkagura inkweto z'abana rwose numva nezerewe kuba abana dushyize ku bantu bagomba kuza gutanga ubu buhamya umuyobozi w'akagari nuko azi neza ko twahindutse akaba azi neza ko iterambere tumaze kugeraho rishimishije iterambere ubu ngubu keraho nta nubwo nagiraga n'ipantaro yo kwambara nta shati nagiraga ko ari ukuyibwira mu kabari kwinywera inzoga gusa nkumva ko ari ibyo ngibyo ariko muri iki gihe rwose nsigaye numva nanjye ntekamye nyuzwe nsigaye nshimishijwe n'ukuntu none nsigaye ntunguka mu rugo n'abantu bavuga bati papa mudamu wanjye abasha kumumenya ko ibyapfaga ubusa bigomba kumugurirwa agomba kubonamo umwenda wo kwambara nkabona ko byapfaga ubusa bigomba kuvamo amafaranga yo gutangira abana mituweli umuryango wanjye nta muyobozi w'akagari ukiza kwirwa ambaza amafaranga ya mituweli nari mfite inzu nabagamo itari ishimishije ubu niyujurije inzu irapavomye inyuma irateye sima irakinze n'inzugi za mitarike cyane cyane mu nshimirire nyakubahwa perezida wacu umushimire ko yakoze cyane abadamu natwe yagize ikintu atumarira cyane kuko ubu ngubu natwe dufite ijambo ikindi cya kabiri yatugeje mu matsinda tubasha kuganira n'abandi badamu tukajya inama ku bitekerezo tukagira icyo twunguka kugeza ubu ngubu twagize iterambere rikomeye uzamushimirire nyakubahwa perezida wacu Kagame abagore bari mu rugaga rushamikiye ku muryango wa FPR Inkotanyi bambariye gutsinda kandi babigezeho uruhare rwabo ruragaragara kandi inzira barayikomeje imparirwa mihigo za Nyamagabe urugero rw'ibishoboka mu rugamba rw'iterambere